Hello, hello, my people. Ni ya channel ya nyuma tutorials mu tugiye kurebera mwe ikoranabuhanga rijyanye na computer uburyo bwakorera gukoresha ibintu vuba vuba. Tuje kuri start yacu window tukaza kuri power, tumenyere ko dukanda kuri power tukayikora shutdown, sleep, restart n'ibindi bitandukanye. Ariko ngiye kureka uyu munsi uburyo no wabikora ukoresheje shortcuts, ukoresheje uburyo bworoshye kandi bwihuse. Ukanze alpha noza key ya alt na F4 function ya F4 byanditseho F4 bataguriza iyo Windows 10 bakakubwira se ngo washaka gukora iki ni computer ushatse wakora shutdown wakora sleep n'ibindi bitandukanye wewe ukaza ukemeza kuri OK direct ita yizimya cyangwa gukora n'ibindi bitewe na function wayihaye. None n'ubundi buryo wayizimya mukanze Windows X yahitaza iyo ngiye ukanda U Windows X U yakiza U yahitaza iyo sign up sleep shutdown ukanze Windows X U Window na alfabia X, window key na alfabia X na U. Hataza sign, sleep, shutdown, n'ibindi. Utwo turongo turiho izo ni alfabia. Use double in the shoe ebyiri wakanze window X U, ugakanda RR itayikora start, ugakanda U ikatayikora shutdown byihuse kandi byoroshye. Bitakugoye nyine byihuse. Hari ubundi buryo tumenyeye bisanzwe ukanze right click kuri button yawe ukaza kuri new folder, ugakreatinga folder byo byose turabizi wenda. Watabizi ukanda right click ukaza ugakreatinga folder ukohereza ukajya kuri ni ugakreatinga ukohereza folder ukayinaminga ukohereza izina ushaka. Hari n'ubundi buryo ukanze shift control n alphabet ya n itizana control new folder itizana new folder nshyashya nayo ukaba wayinaminga mu buryo bworoshye. Ukanze shift control na n alphabet ya n iti creatinga new folder byoroshye. Dukora new. Hari ubundi buryo tumenye bwo kujya wajya muri explorer kugira ujye kuri this peak kubona ukoresha window 10 cyangwa se 8 ukaba waza kuri this peak kugira urebe uciye muri explorer ngo urebe se storage ufite ingana gute se gayo ni gute buryo bundi ngiye kureka bworoshye. Ukanze window key na e na alphabet e cyangwa e alphabet e cyangwa e mu cyongereza direct izana explorer then ukaba wajya kuri this peak kwa tu nka bya bindi bya mbere iyo ni inzira yoroshye. Kanze window e te izana kuri explorer bikaba byakorohera kuba wahita ukora ibyawe byihuse kandi bidagufasha igihe kinini. Hari ubundi buryo tumenyereye nk'ifoto yacu tugiye gufungura mbere ku buryo wayifungamo byose nabibasobanurira. Iyo minus no kuyiminimizinga, iyo square no kuyimaximizinga kugira nini cyangwa kugira ntoya, iyo x ni ukuyifunga nyine iyo yaje umutuku bari kuyifunga. Ubona ko iyo ukoze minimize ihita igenda nyine muri explorer aho ngo maximize uyigira nini haza aho square ebyiri ukongera ukayikanda ikaba ntoya. Ariko iyo ubundi buryo ushobora ngo hejuru ugakanda inshuro ebyiri ihita iba nini, wakongera ugakanda inshuro ebyiri ikaba ntoya, wajya ku mutuku ukayifunga bigakunda. Noneho ngiye kubereka ubundi buryo wayifungamo byoroshye. Turafungura folder yacu inshuro ebyiri funguke dukande key ya alt na F4 alt na F4 ihita yifunga direct. Alt na F4 ya function nyine twakoresheje tukwerekana uburyo wazimya.